mwahisemo neza gukurikira televiziyo y'u Rwanda uyu ni umwanya w'amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda mugiye kugezwaho nanjye witonze Providence Shadia n'amakuru tugiye guhera ku nkuru ijyanye no kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'amahoro aho Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Bizimana Jean Damascene yibukije urubyiruko ko rugomba kugira indangagaciro zo gutabarana haba mu byago no mu byishimo bakagirana ubusabane kandi bakibuka ku Rwanda rwubakiye ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ari nayo ituma rugira uruhare mu kugarura amahoro mu bindi bihugu birimo Mozambique, Centre Africa n'ahandi. Ni ubutumwa butanzwe mu gihe u Rwanda rwifatanyije n'isi mu kuzihiza umunsi mpuzamahanga w'amahoro bizihizwa ku itariki ya 21 Nzeri buri mwaka. U Rwanda rwizihije uyu munsi mu nsanganyamatsiko igira iti uruhare rw'indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda mu kwizihiza mu kwimakaza amahoro umushakashatsi akaba n'umuyobozi wa IRPD Professeur Sylvestre Nzahabwa nayo yagaragaje ko nubwo u Rwanda rufite amahoro ariko hagaragajwe ko hari bimwe mu bikibangamiye umuco w'amahoro ari byo birimo amakimbirane mu miryango ubusinzi ubuharike no kwikubira mu gufata ibyemezo mu muryango kwerekeze mu karere ka Rusizi aho abatuye ku kirwa cya Gihaya mu murenge wa Gihundwe mu karere ka Rusizi bavuga ko bakibangamiwe no kuba ivuriro rito cyangwa se poste de santé bari bubakiwe rimaze imyaka isaga ibiri ridakora ibi ngo bikubitiraho no kuba batabona ubwato mu gihe haba hakenewe ubufasha mu bijyanye n'ubuvuzi Pascal Nshimimana yaduteguriye inkuru irambuye Iyi poste de santé ya Gihaya yubatswe kuri iki kirwa muri 2014 ngo ijye yorohereza abahatuye kwivuza kuko kuva hujya ku yandi mavuriro ari imbogamizi. Poste de santé imaze kuzura koko tubona leta yarudukoreye ikintu cyiza. Twebwe twabonaga bitworoheye kujya kwa muganga kuko isaha ku yindi iyo twabaga tubifite umuganga nta mbogamizi twageraga. Kuva mu myaka ibiri ishize nta muganga iri vuriro rifite. Ibi ngo bituma bagorwa no kwivuza hakiyongeraho no kuba hakorera ubwato bumwe gusa ibituma batinda kugera aho bivuriza ku buryo bibagiraho ingaruka zikomeye Hagurutse nange ejo bundi umugore wanjye yafushe umwana yabyaye umwana upfuye kwewe kubiki umuganga umujyana ku mazi hano kumanuka none yapfuka sanga nta bwato buhari bajya kubushakisha kandi ari ubw'ingashyi kuva hano ujya ku nkombo ari ubwato bw'ingashyi wagerayo umurwayi ageze ute yapfiriye mu nzira uba mukata kajya ku ipari cyangwa mu kacyanga ni intambara hakurya bisaba amafaranga ufite nka 300 udafite andi turwasa yo gutanga ku bwato biratuvuna ariko iyo umuganga ari hano biroroha umwana tumugejeje mu bwato kubera kugushakisha ubwato bw'ingashi tugeze duteye nka metero 10 umwana ahita yitaba imana kubera kubura moteri no kubura umuganga uko kugorwa no kubona ubuvuzi binemezwa nabo ufite fidel ukuriye abajyanama w'ubuzima kuri iki kirwa cya Gihaya bakunze kuba bafite indwara nyinshi twe twabajyanama w'ubuzima dudashobora kuvura rero byageraho ngaho ugasanga afite iri yatekemodi yateye amafaranga 250 cyangwa 220 ntari buze kubona ya mafaranga 300 cyangwa 500 yishyura moteri kugira ngo yomoke hakazaho urumva ko aho ngaho hikubitiyemo cya kibazo cya mbere cy'uko nta muganga hakikubitamo n'ikibazo cya kabiri kuba nta moteri ihari umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage dukuza umuremyi Yani Mali arizeza abaturage ko arimo gushakwa abaganga ku buryo iki kibazo kizakemuka bidatinze dufite ikibazo cy'abaganga bakeya kandi ngira ngo ni ikibazo kizwi no ku rwego rw'igihugu aho Minisiteri y'Ubuzima yashyizeho gahunda yiswe 4x4 kugira ngo mu myaka ine abaganga bose bakenewe mu gihugu babe babonetse dufite rero icyizere ko ubu tugiye kubabona nitubabona rero tuzabashyira mu bigo nderabuzima bigira abaganga bahagije bagena ku maposte de santé ikirwa cya Gihaya kirirwa hagati mu kiyaga cya Kivu ku Kivu ujya mu bindi bice by'umurenge wa Gihundwe kibarizwaho ni urugendo rw'iminota hafi 30 mu bwato kuri ubu gituwe n'ingo 201 zituwe n'abaturage 2020 Pascal Nshimimana mu karere ka Rusizi
Arakoze cyane Pasco Nshimiyimana. Guverineri w'Intara y'Amajyaruguru Mugabo Gahunde Maurice yitabaje abagore bo muri iyi ntara ngo bafashe mu kurandura ibibazo by'igwingira ku bana bikomeje kugaragara mu muryango no kwambika isura mbi iyi ntara y'Amajyaruguru, aho abana 23% ku ijana bagifite ibibazo by'igwingira, mu gihe nyamara bafite intego yo kumara imyaka 5 bari munsi ya 15% ku ijana. Theogene twibanire. Imibare ya guverineri w'Intara y'Amajyaruguru ku kibazo cy'abana bagwingira mu turere tugize intara irumvikanisha neza impungenge afite. Haburera baracyarimba cyane kuko bakiri kuri 29 n'ibice 4. Ugerageje rero n'igipimo twarihaye. Utundi turere natwo urasanga turimo hagati aho ngaho, Musanze muri 23 n'ibice 7, Rulindo 24 ndetse na Gakenke 24. Abana bari kuzira ko nta gihe cyo kwategura ifunguro gihari, ntawumenya ko bakarabye kandi bambaye imyenda ifuze, urwaye aravuzwa yamaze kuremba. Mu nama nyunguranabitekerezo yahuje abagize inama y'igihugu y'abagore CNF mu Majyaruguru, ikibazo cy'ubusinzi kiri kototerana abamutima w'urugo cyagaragajwe nk'ikiri imbere byongera igwingira ry'abana. Bamwe muri bamutima w'urugo bagaragaza ko icyo kibazo kitari kuri bose, ahubwo umwanya w'abanye muto kubera gushakisha. Amwanya rero abona uhagije wo gutegura yandyo yuzuye. Oya, hagari imbaraganye. Agira imirimo myinshi. Guverineri Mugabo Gahunde Maurice yasabye CNF guhagurukira ibyo bibazo kugira ngo babone uko barwanye igwingira mu bana. Tukadusanga rero tugomba guhindura imyumvire kuko iby'ibanze turabifite, ahubwo tugakaza ingamba mu bindi bituma tutihuta muri uru rugendo. Harimo amakimbirane mu miryango atuma ababyeyi batamenya uko abana babo bameze bahagaze. Ubusinzi bukabije tubona ko nabwo buri mu bituma iki kibazo kidakemuka. Iyo ababyeyi baheze muri ibyo businzi usanga batita ku nshingano zabo nk'ababyeyi, ariko nanone hakaba no kuba ubuyobozi natwe twiyemeje ko tugiye kubegera biruseho kugira ngo dufatanye n'iyi mihigo nabo ubwabo bigiriye nka SNF nk'inama y'igihugu y'abagore kugira ngo tubafashe kuyishyira mu bikorwa, nabo badutize imbaraga n'ibitekerezo bafite hanyuma iki kibazo gikemuke. Yaba CNF ndetse n'urugaga rw'abikorera mu Majyaruguru biyemeje gukangara igwingira mu mezi 3 ari imbere. Mu mezi 3 cyangwa 4 gavana tumara impungenge tuvuge ko tugiye kujyanamo. Turajyanamo ntabwo ari abagore gusa, turajyanamo n'abasaza bacu namwe mwese. Ubundi turebe icyo kibazo. Intara y'Amajyaruguru dufite ibiryo, ntabwo dushonje cyane. Intara y'Amajyaruguru tweze ibirayi, tweze ibishyimbo, tweze imboga. Nta kuntu rero abana bacu bagwingira cyangwa se ngo barware bwaki. Nk'uko bisanzwe twebwe Intara yacu Amajyaruguru tugira ikintu cyiza cy'ubufatanye. Nubwo yabivuze ahagarariye abikorera, ariko burane na mutima w'urugo ni inama y'igihugu y'abagore nawe muri rusange turabifatanya. Uriya mwanzuro twihaye mu mezi 3 turaba twagaragaje impinduka byibura ko hari icyo twakoze kugira ngo natwe twirinde biriya bibazo byagaragaye mu Ntara yacu y'Amajyaruguru. Intara y'Amajyaruguru iracyafite abana benshi bagwingiye 23% ku ijana. Ni mu gihe nyamara intego ari uko myaka 5 iri imbere abana bagwingira muri iyi ntara bazaba bari munsi ya 15% ku ijana. Akarere ka Burera niko gafite benshi bagwingiye 29 n'ibice 4 ku ijana, Gakenke 24 n'ibice 3 ku ijana, Rulindo 24 n'igice 1 ku ijana, Musanze 21 n'ibice 3 ku ijana. Icyakora Gicumbi ikaba ari ifite bake 19 ku ijana. Theogene twibanire mu Majyaruguru. Turagushimiye cyane Theogene twibanire. Abashoramari mu ngeri zitandukanye bafite ibikorwa by'ishoramari n'abifuza gushora imari mu karere ka Karongi barasaba ubuyobozi bw'aka karere gushyiraho one stop center yihariye ishinzwe guha serivisi nziza kandi zihuse abifuza gushora imari n'abakorera muri Karongi. Iki ni kimwe mu bitekerezo byatangiwe mu ihuriro ry'aba bashoramari n'ubuyobozi bw'aka karere ka Karongi ryigaga ku iterambere ry'akarere. Afrodis Muhire yadukurikiranye ibijyanye n'iki cyifuzo.
Nihuriro ryaryitabiriwe n'abasaga ijana biganjemo abashoye imari Karongi n'abafite imishinga y'ishoramari benda cyangwa bifuza gushyira mu bikorwa muri aka karere. Aba bagaragarijwe ko akarere ka Karongi kaberanye cyane n'ishoramari rishingiye ku bukerarugendo kubera ikiyaga cya Kivu. Imisozi myinshi uherekane ifatanye karimo ndetse n'ubuhinzi bw'icyayi bwiganje henshi. Hari kandi n'ishoramari rishingiye ku buhinzi n'ubworozi naryo gikenewe byihutirwa muri aka karere kubera umubare munini w'abaturage bakeneye ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi ubu bidahagije ku masoko yaho. Abashoramari bagaragarije ubuyobozi bw'akarere ka Karongi ko biteguye gufatanya nako muri iryo shoramari bifuza ko ryahaza, ariko basaba ko hakosorwa imitangire ya serivisi mu nzego z'akarere zitandukanye. Biyambaza abaninyagahene jeune bafite hoteli Nzabamwita Emile wifuza nawe kubaka hoteli Karongi na Birahagwa Janvier washoye imari mu bworozi bw'amafi. Hari ibintu tugomba gukemura. Magambo make nibyo nagira ngo mbabwire governor na mayor ni mindset y'abakozi bari munsi yanyu. Ugera muri office utagize amahirwe yo guhura na mayor cyangwa se vice mayor bakagufata nk'umujura. Ibumve ko agomba kujya ya red carpet. Tumushoboye kudushyiriraho one stop center y'umushoramari akabaza ati ibyo nifuza byose ndabisanga hariya, ikaba ari nayo ishinzwe mechanism resolution ya conflict. Actually nibyo nashatse kuvuga, hari ingorane umushoramari afite akabazi ahazigeza ikibazo kikava mu nzira. Mu by'ukuri mu kintu cyatumye shaka no gukora investissement naje hano n'umuryango wanjye twafashe hotel twafashe majoro abiri twageze turari joro rimwe irya kabiri baratubwira ati ntabwo mufite umwanya kubera ko twahahaye abandi. Ndavuga nti ariko kuko ibi ngibi ni twebwe kibazo ubundi twakombye kuba dufite urugo hano rwose. Ni ugitekerezo cyatangiye mpita nirukanka nshaka ubutaka maze kububona ngo byari muri 2016. Nanditse inzandiko ebyiri muri 2017 nandikira district ntabwo bigeze basubiza nta nubwo bigeze bankontakta na accusé de réception ndabifite 2022 nandikiye district ya Karongi inshuro ebyiri mfite accusé de réception nta réponse nta na telefone. Nageze no muri land center wanyakiri muri land center sizi ukuntu yarebye kuri master plan ye kuri computer arambwira atari kuzwa hano ngo kwabere ubuhingizi ubuhinzi henda vuga wareba kuri Google ukamenya hano yabere ubuhinzi. Serivisi zitangwa n'inzego za leta zirimite kibazo biratinza nyine waduha nibura hakaba nka one stop center abashaka ibyangombwa akabonera mu biro bimwe byakwihutisha serivisi. Abashoramari kandi bagaragaza ko inzego zibishinzwe zikwiye kureba uko zakongera ingano y'amazi meza n'amashanyarazi bigera ku banyamahoteli kugira ngo nabo bahe serivisi nziza bakiriya babagana. Nk'uko bisobanurwa na Ivan Wolofayette uyakaba yobora uruganda rwa Skol, tugomba kwizera ko dufite abaduha amashanyarazi ahoraho ahagije, tugomba kandi kwizera ko dufite abaduha amazi meza ahoraho ahagije. Nkanjye kuri hoteli ngomba gucana moteri itanga amashanyarazi iminsi myinshi mu cyumweru ndetse n'andi masaha akunze gutungurana. Iyo mfite umukerarugendo rero ku rwego rwo hejuru icyaba ntegerejeho ni ukumuha serivisi nziza. Abantu bo muri Wasake na Rege bagombye kuba bari hano kubera ko dukeneye ubufasha. Ihuriro ryo ku rwego rwo hejuru ryasize ubuyobozi bw'akarere ka Karongi bwiyemeje kugira ibyo bukosora mu maguru mashya mu mitangire ya serivisi kugira ngo byorohere abashaka kuhashora imari bashya n'abamaze kuyihashora bakore mu bwisanzure. Nk'uko bitangazwa na Madame Mukase Valentine uyobora aka karere, bumvise ko batanze ibitekerezo byinshi byiza bigiye gutuma nk'akarere turushaho kwita ku bashoramari. Tugiye gukora kugira ngo turebe uko ibyo byose basabye byashyirwa mu ngiro kugira ngo ibijyanye n'ishoramari byorohe hano. Ku bijyanye no gukosora imitangire ya serivisi, tugiye kwegera abakozi bacu tubanze tuganire nabo mu byo dufite mu bushobozi nk'ubuyobozi bw'akarere. Nyuma turategura amahugurwa dufatanyije n'ibindi bigo bya leta, hari Minefra, hari Rwanda Housing, hari Rwanda Governance Board, hari RAGA. Turebe ukuntu twabongerera ubushobozi mu bijyanye no gutanga serivisi inoze no kwakira neza ababagana bose biganjemo cyane abashoramari. Muri rusange abashoramari n'abandi bavuga ari kumvikana bishimira intambwe imaze guterwa mu iterambere ry'akarere ka Karongi cyane cyane mu ngeri yo kwakira abantu. Birimo kuba umujyi muto nka Karongi ububarirwamo hoteli 15, inganda n'eshatu, ba mukerarugendo baturuka imihanda yose y'isi bahagana n'ibindi. Afrodisi Muhire, Televiziyo y'u Rwanda, i Karongi.
Arakoze cyane Afrodisi Muhire. Abakoresha umuhanda Buhanda Kiduha binyuze mu kiraro cya Mwogo gihuza akarere ka Ruhango n'akarere ka Nyamagabe baravuga ko iki kiraro cyabateraga imbogamizi cyane cyane mu gihe cy'imvura kuko ngo cyayengerwaga n'amazi kigahagarika ingendo. Ni mu gihe kuri ubu ngo iki kiraro cyakuweho kugira ngo gitangire gusanwa ku buryo burambye. Christine Ndacyayisenga. Ikiraro cya Mwogo cyahoze cyubakishije ibyuma mu gihe cy'imvura cyarengerwaga n'amazi ku buryo umuhanda utagaragara ndetse n'imirima y'abaturage igatwarwa n'amazi. Ni ibintu abaturage bakunze kugaragariza inzego z'ubuyobozi mu ntara y'Amajyepfo basaba ko cyakorwa. Turabona nk'imodoka ziba zivuye i Kigali zizanye zituzaniye ibyo kurya hakurya Musange ntago ziba zicyambutse kubera ikiraro cyuzuye. Wenda icyo twifuza niba ari bakizamura tukajya tukongera kubona ubuhahirane. Uro mu bintu twakwifuza Leta ibintu yakadukoreye yakubatse iki kiraro kigeze ahagana hejuru. Kuri ubu aho ikiraro cyahoze cyavanweho, ibyuma byari bicyubatse biri ku ruhande n'amazi y'uyu mugezi yashakiwe inzira, hakorwa umuhanda wo kuba wifashishwa n'abaturage mu gihe bagitegereje ikorwa ry'ikiraro. Abaturage bavuga ko n'ikiramuka cyubatswe bizabafasha mu buhahirane n'ingendo zabo, bagasaba ko kucyubaka byakwihutishwa imvura itaragwa. Biteme rero ryarahangaha aho ubona rikagera hariya. Rikuzura noneho rikamera muri iriya mirima ya hariya, abahinze umuceri, abahinze ibijumba, abahinze ibigori n'amasoya n'aha hose noneho bikuzurana bikagenda inzara ikica abantu. Ubwo rero bariyobereje hariya haruguru bariyobereza na ruriya bariyobereza hirya. Ubu dufite n'amahirwe rwose ko tuhamya ko niriramuka ryuzuye tutazongera kugusonza kubera ko amazi yaciye hirya no hino. Igihe cy'imvura kigiye kongera kugaruka ritaruzura. Tuvuga rero ko niryongera kuzura ritarubakwa bizongera bigasubira uko byari ndetse bikaba na bibi. Bararishenye ariko ntiryubatse n'icyo kibazo dufite. Guverineri w'Intara y'Amajyepfo Kayitesi Alice avuga ko binyuze mu kigo gishinzwe iterambere ry'ubwikorezi mu Rwanda RTDA iki kiraro kiri kubakwa mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'imigendekere y'abagikoresha, akizeza abaturage ko imirimo yo kucyubaka igiye kwihutishwa. Uko rero birumvikana ntabwo tuzashyira ibiraro byose ku mugezi wose uko bireshya, ariko ku bufatanye n'uturere tugenda tureba hihutirwa cyane abaturage bakeneye cyane kurusha ahandi. Ku bufatanye rero n'ikigo gishinzwe imihanda cya RTDA n'undi uriya muhanda tugiye kuvugurura kugira ngo ugendwe neza kurusha, ariko twibanda cyane kuri icyo kiraro. Iki kiraro cya Mwogo gihuza igice cy'akarere ka Ruhango na Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo. Imirimo yo kucyubaka yatangiye mu kwezi kwa mbere uyu mwaka. Biteganyijwe ko kizaba cyuzuye mu kwezi kwa gatanu umwaka utaha wa 2025, gitwaye asaga miliyari na miliyoni zisaga 600 z'amafaranga y'u Rwanda. Christine Ndacyayisenga mu turere twa Ruhango na Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo. Turagushimiye cyane Christine Ndacyayisenga. Urugaga rw'abakozi Kotraf Rwanda hamwe n'abafatanyabikorwa bayo ku nkunga y'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Uburayi bari mu biganiro bigamije guteza imbere ishyirwaho ry'amasezerano rusange y'umurimo azwi nka CBA kugeza ya magingo ya mu Rwanda. Ngo ibigo bisaga 2000 mu bigo 19 gusa nibyo bifite aya masezerano. Ni inkuru irambuye twateguriwe na John Gakuba afatanyije na Eugene Ndayisaba. Urugaga rw'abakozi Kotraf Rwanda hamwe n'abafatanyabikorwa bayo PSF FES ku nkunga y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ku wa gatanu bari mu biganiro bigamije guteza imbere ishyirwaho ry'amasezerano rusange y'umurimo uzwi mu ncamake nka CBA. Aya masezerano rusange agamije gufasha abakozi n'abakoresha guteza imbere umurimo unoze no kongera umusaruro bishingiye ku kubaka umuco w'ibiganiro hagati y'abakozi n'abakoresha. Mu batumiwe muri ibi biganiro n'abahagarariye amakoperative anyuranye badutangarije uko babona impamvu zo gutinda gushyirwaho ayo masezerano hagati y'abakozi n'abakoresha. Bigaragaye yuko koko ibigo biri muri uwo murongo ari bike, ariko iyo urebye neza usanga akenshi bishingiye ku kutamenya kuko iyo uzamuye umukozi ukamukangurira uburenganzira bwe ndetse ukamufasha no kubugeraho nibwo umusaruro w'ikigo wiyongera. Muri make mbona umukoresha yikunda kubw'inyungu ze ntarebe inyungu z'umukozi we,
kandi aramutse arebye ku mpande zombi ku nyungu ze no ku nyungu z'umukozi nibwo yagira umusaruro muzima. Ikindi ariko abakoresha nabo hari byinshi baba badasobanukiwe. Hari abasobanutse hari n'abadasobanukiwe ibijyanye n'amategeko noneho n'ubumuntu. Umunyamabanga mukuru wungirije wa COTRAF Joseph Mwumvaneza yadutangarije ko hari intambwe nziza igezweho muri uru rugendo. Dufite ibigo byinshi by'imirimo nk'uko PSF imaze kubivuga, dufite ibigo bigera ku 2,200 ariko ayo masezerano rusange ibigo yasinywemo ni ibigo 19. Murumva ko harimo urugendo rurerure, haracyarimo akazi kenshi, turacyakeneye ko habaho ibiganiro hagati y'abakoresha ba nyiri ibyo bigo ndetse n'abakozi babo, natwe tubahagarariye abo bakozi nk'amasendika ndetse n'ingaga z'amasendika. Ibi rero kugira ngo bigerweho birasaba gukomeza umuco w'ibiganiro, icyo twita social dialogue, tukareba social protection cyangwa se umutekano w'abakozi ku murimo, ariko byose bishingiye kuri ya mategeko, itegeko ry'umurimo, itegeko nshinga n'amasezerano y'umurimo mpuzamahanga u Rwanda ruba rwarasinye. Muze kurwa gahunda y'ubuzima rusange mu rugaga rw'abikorera mu Rwanda, Leo Pierre Rusanganwa avuga ko PSF nayo ifite inshingano z'uko iyi ntambwe yihutishwa. Icyambere ni ubumenyi y'abantu bamaze kubyumva bakareba inyungu zirimo, nta kabuza batabishyira mu bikorwa. Rero niyo gahunda dufite yo kugira ngo amasezerano asinywe ku bwinshi ariko abantu bayumva. Abitabiriye inama y'umunsi umwe I Kigali bemeza ko ubukangurambaga ku mpande zombi buri hejuru ku buryo nta shiti intego izagerwaho bidatinze. Namakuru ya televiziyo y'u Rwanda ukomeje gukurikira. Abatuye mu mirenge ya Rukara na Gahini mu karere ka Kayonza barifuza ko nabo babona imihanda ya kaburimbo kugira ngo ibice batuyemo nabyo bitazasigara inyuma. Ni mu gihe ngo iyi mihanda y'ibitaka igendeka nabi kandi kangirika vuba, ikabatera n'ivumbi mu gihe cy'izuba n'ibyondo mu gihe cy'imvura. John Bicamumpaka arakomeza n'inkuru irambuye. Bacyagenda na moto. Bimaze igihe mu byifuzo by'abaturage nyuma yaho Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Rukara ishyiriwe mu murenge wa Gahini, santre y'ubucuruzi yahitwa Video nayo igatangira gufata isura y'umujyi. Bose bahuriza ku byifuzo by'uko imihanda ya Rukara na Gahini isanzwe ari ibitaka yashyirwamo kaburimbo bagakiranuka n'ivumbi n'ibyondo, ariko nanone bigatuma utu duce turushaho gutera imbere mu bucuruzi n'ubuhahirane. Ikivumbiri twica nagira ngo kamujya mu mazuru n'ubucuba bwacu bikajyamo tugahanagura mu kanya ku kanya kuza ko baba dukoranye tukava mu iryo vumbi nshaka kwashyira mu kaburimbo. Umuhanda utugiraho ingaruka z'uko ziteye imikungugu myinshi, imvura yaba yaguye icyondoshira abakinshi ugasanga nyine ntabwo bimeze neza. Umuntu ahaguruka ku mashini iminota mike yagaruka agasanga huzuyeho ivumbi. Umuhanda ujya Kaminuza ya Rukara uratubangamira cyane kuba udakoze ho mu gihe cy'imvura ubunyerera cyane mu gihe cy'impeshyi nabwo ivumbi riba ari ryinshi bigatuma rero bitubangamira cyane. Moto nazo zirapfa cyane kubera nk'imi kuko ubunyereri. Dufite n'ikibazo cy'umuhanda uvaka ku kimodoka ujya Buhabwa cyangwa se ubikomeza ujya na za Rwagitima na za Mucucu na hehe, ariko kaburimbo twarayuze bahora bayitwizeza. Turacyagenda na moto, imodoka iraduhenda iva ijya ku buhanda, turacyagenda ku magare kuko nta modoka zimujyamo, ariko ubaye ukoze imihahiranire yaba myiza. Umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco avuga ko mu mishinga iteganyijwe mu bihe biri imbere harimo imihanda iri mu byifuzo by'abaturage, hakaba haramaze gukorwa inyigo, igisigaye akaba ari ugushakisha ingengo y'imari iyo mishinga igashyirwa mu bikorwa. Hari umuhanda wo dukunze kwita Fawe Video utuka hariya kuri kaburimbo uzamuka ku ishuri rya FA ukomeza muri centre ya Video ndetse n'ishuri rya Kaminuza rihari. Hakozwe inyigo biri mu nzira y'uko turimo gukorana n'izindi nzego kugira ngo bushake ubushobozi buhagije bwo kuba wakorwa, ariko hakaba noneho n'ikindi gice gikomeza kikagera na Rukara ukaza uhereye kuri kaburimbo aho dukunze kwita ku kimodoka ukagenda ugaca Karubamba ugakomeza usa n'ukomeza mu murenge wa Murundi za Karambi. Hari proje ihari
nao ninyigo mu muhanda duhuriyeho na karere ka Gatsibo uwo rero uri mu mihanda iteganijwe mu gihe turi mu nzira yo gukomeza gukorana na RTDA kugira ngo uriya muhanda nawo uboneke muhanda fawe video ari nawo ugera ku ishami rya kaminuza y'u Rwanda rya Rukara ufite kilometero 5 n'ibice bitatu inyigo yagaragaje ko watwara amafaranga y'u Rwanda akabakaba miliyari imwe n'igice naho muhanda kimodoka Karambi Rugarama uzabureshya na kilometero 17 ariko kilometero 11 zose zizabe ziherereye mu ruhande rw'akarere ka Kayonza John Bicampaka televiziyo y'u Rwanda ikayonza Mwakoze cyane gukurikira televiziyo y'u Rwanda by'umwihariko amakuru yo kuri aya manywa hamwe na ekipe ngari yamfashije kuyabagezaho tubifurije weekend nziza mukomeze kugira ibihe byiza murongerwa na gahunda zose televiziyo y'u Rwanda yabateguriye.